Nimubona hano mfite inoti nkuru yo mu Rwanda. Ni 5,000 by'amanyarwanda. Amanga ngira inoti nkuru yo muri Amerika. N'amadorari 100. Banze bikunze. Niba ujye ukurikira umuziki wo mu Rwanda cyangwa se ukabukunda umuhanzi Bruce Melody, birumvikana vuze izina Coach Gael, ntabwo ryaba ari rishya mu matwi yawe. Uyu mugabo ni we managing akanashora imari mu muhanzi w'ikimenya bose Bruce Melody. Uretse ibi kandi, uyu mugabo ni umushoramari ukomeye cyane afite business nyinshi zitandukanye haba mu Rwanda no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibi bigatuma ahinduka umujejeta faranga. Uretse kuba managing Melody, aragura akanakodesha amazu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ari nawe nyiri inzu itunganya umuziki ikanarebera inyungu z'abahanzi batandukanye hano mu Rwanda ya 1:55 AM. Niba uzi producer Element, byanze bikunze ni studio cyangwa selebo urayizi, kuko ni uyu musore utunganya umuziki akaba n'umuhanzi abarizwa mu nyine. Si umuziki gusa, kuko no muri sport Coach Gael ntiyatanzwe, uzamusangayo kuko yashinze ikipe ya basketball yitwa UGB, United Generation Basketball. Sibyo gusa kandi, kuko afite ibikorwa byinshi cyane bitandukanye, ariko igikorwa cy'ishoramari yakoze kikanatuma benshi bamukurira ingofero kikanagaragaza ko ari umujejeta faranga koko, ni inyubako ya Kigali Universe imaze umwaka yubakwa hejuru ku gisenge cya Chic. Iyi nyubako iteganijwe ko izamurikwa ku mugaragaro muri Werurwe 2024, ikazaba ari igicumbi cy'imikino n'imyidagaduro. Gusa ariko iki kiganiro ntabwo kigamije kuvuga kuri business za Coach Gael, ahubwo ngiye kukubwira akantu ku kandi ku mateka n'ubuzima bw'uyu mugabo. Ni muntu ki uyu mugabo? Benshi bafata nk'umugwiza atunga wa mbere uri mu ruganda rw'imyidagaduro mu Rwanda. Mu buzima busanzwe habaye hate? Ni gute yaje kubona amafaranga angana gutya kugeza ubwo amwe bamwirahira? Yayakuye hanyuma se ibya video zakunze gucicikana zimugaragaza mu myaka ya kera arimo rusengera abwiriza, bamwe bakavuga ko ngo yahoze ari umupasiteri cyangwa se umuprofete, ariko nyuma akaza kubishingukamo. Ibyo biteye bite? In the temple of the Jews. Sasa hari ikintu kivuga gisa nk'icyo kizamugiye cimeruka. There is something like that is being talked about that will happen in the last days. Antichrist azashira ikizira hehe. Reka tubiganireho. Wageze kuri Rwanda Today, aho ibidasobanutse bisobanurirwa. Nitwa Oscar, dushime guha ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyane. Amazina ye nyakuri yitwa Gael Kalomba, ariko benshi namumenye nka Coach Gael. Impamvu amazina ye habanzaho Coach ni uko uyu mugabo akunze kugaragara atanga amasomo y'uburyo abantu bakihangira imirimo bakiteza imbere. Yiyita Business and Financial Coach, aho n'izina Coach Gael ryaturutse. Yavukiye mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi mu mwaka w'1988. Akaba yaravukiye mu muryango w'abana 5, abahungu 4 n'umukobwa umwe. Umwe muri abavandimwe be uzwi cyane unakunze kugaragara kenshi ni uwitwa Kenny. Uyu akunze kugaragara bakorana ibiganiro kuri channel ya YouTube yitwa Aba VIP TV. Amashuri ye yatangiye mu gihugu cy'u Burundi aza kuyakomereza mu Rwanda, akaba inawe yasoreje ayisumbuye akomereza muri kaminuza mu gihugu cya Uganda muri kaminuza ya Makerere. Nyuma yaha yaje gukomereza amashuri ye mu gihugu cy'u Buhinde, aho yize ibijyanye na statistike n'imibare akura master's degree mu mibare nyine. Mu mwaka wa 2013 asoje kaminuza yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yaje gutangira imirimo yamuganishije ku nzira y'iterambere n'ubukire afite uyu munsi. Akigera muri Amerika, Coach Gael nubwo ari umunyamashuri menshi afite master's mu mibare, ariko ntibyamubujije gukora utuzi duciriritse cyane kugira ngo abone amaramuko. Yatangiye akorera amadorari 7 gusa ku isaha. Uyu mugabo we yakoze utuzi tubi cyane kugeza ubwo byamuteye depresiyo yibaza uko bizarangira. Urugero avuga ko rimwe yigeze gukora akazi ko kwita ku ipusi, akamenya ngo yariye akayikorera amasuku, mbese muri make byasaga no kuyirera no kuyitaho nka kumwe mu mubyeyi ashobora gushaka umukozi wo kwita ku mwana we akamumusigira akamurera mu gihe wadahari wenda yagiye nko mu kazi. Na Coach Gael nuko byari bimeze kuri iyo pusi. Nyuma yo kubona ko ubuzima bugoye muri Amerika,
Coach Gael yigira inama yo gushaka utuzi twinshi akora, ariko noneho yita ku kintu cyo gusevinga, kwizigama. Ikintu cya mbere yirinze ni ukwishimisha no gusesagura amafaranga yabaga yakuye mu byuya by'amaraso. Avuga ko atigeze ajya mu byo kugendana n'ibigezweho, ngagureza iPhone zigezweho cyangwa se ngagura mu modoka henze. Yambaraga imyenda iciriritse isanzwe rwose idahenze, ibyo kurya mu maresitora arabihagarika. Yabayeho ubuzima busa no kwizirika umukanda kugira ngo agwize amafaranga azamufasha kuva muri ubwo buzima atari yishimiye. Ku bijyanye n'aho kuba, kubera ko yari afite utuzi tune yakoraga, Gael yarakoze cyane bishoboka. Ndi kukubwira umuntu wakoraga amasaha 120 yose mu cyumweru. Naho ku bijyanye n'aho kuba, kubera ko yari afite utuzi tune yakoraga, harimo kamwe kamucumbikiraga ari nayo ibintu bye byabaga. Ariko muri weekend ntiyabaga yemerewe kuhaguma, yaratahaga. Rero yarebye gukodesha inzu azajyamo iminsi ibiri yonyine mu cyumweru, abona yaba ari imibare mike. Yahisemo kujya arara mu modoka. Muri uku kwizigama rero yaje kugira agwiza 50,000 by'amadolari y'Amerika, ayangana na 66,338,638 n'amafaranga 650,000 y'amanyarwanda. Byamutwaye umwaka wose yizigama kugira ngo agwize amafaranga. Aya mafaranga rero niyo yamufashije gutangiza business ye ya mbere yo kugura no gukodesha amazu, yabitangiriye aho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine. Yahise afata bya 50,000 by'amadolari asaba n'indi nguzanyo yongeraho, ubundi ahita yimuka mu mujyi abagamo kuko hari ahenze, ajyana mu cyaro agura inzu ariko ifite imiryango ine, akajya aba muri umwe, indi miryango akayikodesha. Hanyuma ayo abapangayi bamuhaye akaba ari yishyura banki, nk'uko yatangiye urugendo rwo kumushoramari muri Amerika. Igihe cyarageze ideni rya banki araryishyura ryose rishiramo, noneho yinjira muri iyo business bya nyabyo. Kugeza ubu Gael avuga ko afite abakozi bagera kuri 200 b'abazungu bose akoresha muri izo businesses ze. Burya koko ngamaze arashyuha, ariko ntiyibagirwa iwabo wa mbeho. Coach Gael nawe nyuma yo kwiyubaka no gushinga business zihamye muri Amerika, yibutse iwabo niko kugaruka mu Rwanda, naho ahatangiza ibikorwa bitandukanye by'ubucuruzi n'ishoramari. Icya mbere yakoze ni ishoramari mu muziki. Ubundi uyu mugabo yatangiye kumenyekana no kuvugwa cyane mu itangazamakuru ryo mu Rwanda ubwo yakoranaga n'umuhanzi The Ben umushinga w'indirimbo yitwa Why yakoranye na Diamond. Bivugwa ko amafaranga The Ben yashoye muri iyo ndirimbo yayahawe na Coach Gael. Icyo gihe Gael yakoranaga bya hafi na producer Made Beat, ari nawe wakoze iyo ndirimbo mu buryo bw'amajwi. Gusa nyuma Coach Gael na The Ben ntibabashe gukomezanya, ari nabwo yaje guhita atangira gukorana na Bruce Melody muri repo ya 155 AM. Iyi repo nyuma yaje gusinyisha abandi bahanzi barimo Element akaba nawe producer wayo, ndetse na Roskana unafite indirimbo imwe mu zigezweho muri iyi minsi yitwa Sesa. Coach Gael na 155 AM ye bageze ku bikorwa byinshi bitandukanye by'umwihariko mu muziki, aho abahanzi be bagiye bakora indirimbo zitandukanye zakunzwe na benshi, bakitabira ibitaramo ndetse bagatwara n'amawadi atandukanye. By'umwihariko Bruce Melody bagiranye kuri byinshi birimo n'umushinga w'agatangaza w'indirimbo yitwa When She's Around yakoranye n'umuhanzi wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Shaggy. Ni indirimbo yabaye nini ndetse inamufungurira imiryango ku ruhando mpuzamahanga, kuko yamufashije kwitabira ibitaramo bikomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akanahurira ku rubyiniro rumwe n'ibindi byamamare byo muri Amerika, agakura media tour ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye yo muri icyo gihugu, byose abikesha iyo ndirimbo yakoranye na Shaggy. Ndetse bwa mbere mu mateka Bruce Melody yabaye umuhanzi wa mbere indirimbo yakinwe kuri radiyo ikomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni we muhanzi wa mbere wari ubikoze mu Rwanda. Iyo nyine ni indirimbo When She's Around afatanyije na Shaggy. Coach Gael ni byinshi yakoze, ni byinshi yagezeho. Afite ibikorwa byinshi bitandukanye no mu Rwanda, urugero nk'inzu yubatse mu mujyi wa Kigali. Kubatembera mujyi wa Kigali ubona kurushaho guhindura isura yawo ko bwije n'uko bukeye, binyuze mu nyubako nshya zigezweho zirimo zihubakwa, zirimo n'iyitwa Kigali Universe imaze umwaka yubakwa hejuru ku gisenge cya Chic. Iyi nyubako biteganijwe ko izamurikwa ku mugaragaro muri Werurwe 2024, ni igicumbi cy'imikino n'imyidagaduro. Ikubiyemo ibibuga by'imikino, aho kwidagadurira, n'inzu zo gukoreramo ibintu bitandukanye. Coach Gael uri kubaka inyubako ya Kigali Universe yatangarije Televiziyo Rwanda ko inyubako igice cyayo cya mbere kiri kugana ku musozo kimaze gutwara arenga 1,000,000 y'amadolari, ni hafi miliyari 2 z'amanyarwanda.
Coach Gael yavuze ko iyi nyubako izabikubiyemo ibikorwa bitandukanye bizafasha abanyarwanda n'abagendereye igihugu kwidagadura bakanakora sport. Uretse ibibuga by'imikino itandukanye bizaba birimo iyi nyubako, bivugwa ko izaba irimo naho kwicira inyota n'isari, icyuma cyo gufatirwamo ibiganiro bya televiziyo cyangwa se studio n'ibindi. Si inzu y'imyidagaduro afite gusa, kuko no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahafite indi nzu y'imyidagaduro ikaba iherereye muri Leta Maine. Yatangaje ko igitekerezo cyo kugura iyi nzu yabitewe n'uko yabonaga Abanyarwanda cyangwa se Abanyafurika muri rusange bagorwaga no kubona aho bahurira bagasabana cyangwa se bagakorera ibitaramo bitandukanye. Iyi nzu irimo na resitora iteka amafunguro ya Kinyarwanda cyangwa ya Kinyafurika. Coach Gael ntahagarara mu ishoramari. Vuba aha we na Bruce Melody bashoye imari mu ikipe ya UGB ikina shampiyona ya basketball mu Rwanda. Mu buzima bwe bwite, Coach Gael avuga ko ikintu abantu batamuzi wa kidasanzwe ari uko akunda Imana cyane, akaba akunda gusenga. Mu bihe bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga hagiye hacicikana utuvideo tw'uyu mugabo abwiriza mu rusengero. Ibi rero bishimangira ibyo uyu mugabo avuga koko ko ari umukristo bya nyabyo. Avuga ko inzozi ze yahoranye kuva kera yifuzaga kuzaba umuntu usinya ku mafaranga, ariko bikaba bitaramuhiriye. Ibyo kurya akunda, gakunda cyane ubugari n'agasosi k'inyama y'ihene. Mu buzima bwe bwite ariko noneho birebana n'urukundo, Coach Gael ni umupapa afite umuryango, afite umugore witwa Amanda n'abana babiri. Ngayo nguko ngibyo ibya Coach Gael, umugabo w'umujejeta faranga, umushoramari ukomeye cyane maze kubaka izina rihambaye mu myidagaduro ya hano mu Rwanda. Inansoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi wakoze gukurikira Rwanda Today. Nitwa Oscar, dushimye naho ubutaha Imana ibarinde.